ndabasuhuza bavandimwe mu mwami wacu Yesu Kristo aho muherereye mwese hirya no hino ku isi ndabasuhuza cyane iminsi myinshi tutavugana tutabonana abo tuziranye ariko kandi nabo tutaziranye mwese ndabasuhuza mugira amahoro ubasuhuza akaba ari mwene so bigabo Yeremia nkuko nari mvuze igihe cyari kibaye kirekire tutavugana kubo twari usanzwe tuvugana ariko ntabwo ari impamvu mbi mukuri ni impamvu nziza tuba ducecetse twumva kugira ngo nituza kuvuga dusangiza bene data ubuhamya bwa Kristo muri twe kwe kuvuga ibyacu ahubwo tuvuge ibiva ku mwami maze hakaba hari n'abari baragiye ba bifuza banambaza aho baje basanga iri jwi icyitwa audio icyitwa video umurongo maze umurongo nuwo nguwo iyo channel ya YouTube niyo muzajya mugenda musangaho records za video cyangwa za audio dusangira ubuntu twagiriwe muri Kristo Yesu uko umwami azagenda abidushira ku mutima murakoze mugubwe neza twiringiye ko muri amahoro kandi tuzakomeza dusangira ubuhamya bw'ubugingo bushya buturimo twese abizera kuko umwami azagenda abidushoboza intego ni ukugira ngo uru rugendo turimo rwo kugenda twambura ibituremerereye twambara Kristo turushirizeho kubona imbaraga muri rwo nk'uko bivugwa ngo ababiri bararuta umwe murakoze cyane mubwire amahoro y'Imana kandi mubwire umugisha wo kumenyera hamwe n'abera bose ibyo umwami adushakaho murakoze murakarama.